Rucakanama, ese wiriwe Rucakana? Uri amahoro y'Imana? Baturaho. Urakomeye cyane. Namwe mukomere. Rucakanama rero muramwumva ko yageze muri studio za Radiyo Rwanda, mukaba mumuzi ku nanga ze zitwa nk'umuhanano. Umuhanano ngira ngo murawuzi neza cyane, ni Rucakanama rero wawucuranze. Rucakanama rero, tutaratinda na gato, reka ushurikeho kugira ngo Abanyarwanda bumve koko uko ari we wacuranze umuhanano, nko mu minota nk'itanu. Minota nk'itanu. Tujya kwiga mu ishyamba rya Rwemamikanyiro, atisha umukuru abakosha badatinya mubikana umugurane uruguma n'uruciye munsi ntamenye ikiruri imbere. Ayiwewe yemwe, yarafite nyina Nyiraryangombe, aramubwira ati: "Ndaryangombe mwana wanjye, atambutse ujya guhinga mu ishyamba rya Rwemamikanyiro, amabenge ayikora nose Ryangombe. Wahagurutse ujya guhinga mu ishyamba rya Rwemamikanyiro, impigi mu nzu zitabasha Ryangombe. Iyo usibiriye umuhigo w'uyu munsi, Ryangombe ryarengabanye ndanga ko umuhanano ya Nyiraryangombe, nibwo bwije umunyarwanda tugenda icumu kuri bazanye twebwe mu ishyamba rya Rwemamikanyiro, ndose n'icuma karimo rwamazambika mama Nyiraryangombe urumugera ku birenge. Ayiwewe yemwe, Nyiraryangombe nyina wa Ryangombe ngo kuyabura Nyiraryangombe rero, Ryangombe ni ngo mudatige dukiri inkono nyabakozo rero. Ayi ayi." Arayikiranuye Rucakanama rero, nk'uko kandi mubyumvise ntabwo yararekeye gucuranga, nuko nari namwihanangirije nyamuna idakika 5 zirahagije kugira ngo abakunzi bawe bumve ko ari weho kuko. Ngira ngo rero muramwumvise ko ari Rucakanama muzi mu nanga yiswe umuhanano. Ese Rucakana, waba waravutse ryari, ufite imyaka ingahe? Navutse 46. 46, 1946. Ubwo ufite imyaka ingahe? Imyaka ubu ngubu namwe mwabara. Natwe twabara. Irenze nka 60. Niko bimeze, ni 63. Waba waratangiye gucuranga ryari ubwo ngubwo? Ufite imyaka ingahe? Natangiye gucuranga muri 63. Muri 63, ubwo wari ufite imyaka 17. Niko bimeze rero. Inshuti bakunzi bacu rero, murumva ko yatangiye kera, ariko uretse iyo nanga yawe yitwa umuhanano, waba ufite iyihe nanga yindi twaba tuzi? Ni nanga yitwa, mbese nifite izindi nanga nyinshi cyane, uretse ko zajemo igitotsi. Igitotsi. Mbese nitegurwa nojye kubura inganzo yanjye, mukaba mbese mwatugiriye neza, mukaba mwaje kongera kudukangura, kuduhitura. Ubu ndumva nishimye cyane, ahubwo ubushizemo ibinya. Ubushizemo ibinya rwose, ngizemo rwo ngiye guhura n'inanga yanjye, ndifuza kuvugura inanga zanjye zose zanyuze kuri radiyo, nkazazigaruraho ziyunguruye. Ziyunguruye ibitotsi. Ziyunguruye bya bitotsi byazagaritse. Byatwiye Za nzarwe zitarimo. Rucakanama rero muramwumvise, ndagira ngo noneho niba hari inanga yawe, ariko nk'uko watubwiye itarimo igitotsi, niba hari inanga yawe itarimo igitotsi waba ufite hano, waba waracuranze kera abakunzi bacu bakaba barayumvise, ndagira ngo nayo idushyiriyeho, ariko ubanje kutubwira izina ryayo. Nayo ndavugaho amagambo makeya, kuko izi nanga zanjye murazifite, ziri kuri radiyo. Hari inanga yitwa Intwari, nayo irahari. Intwari? Ko ntarayibona? Rucakana. Irahari, igitambuka rwose. Sinzi impamvu wowe utayifite, ariko ahandi njya nyumva. Iyo nko kuri Sarusi njya nyumvaho itambuka. Ubwo nyine nahise kuyumvambira ari ku cyumweru icyo gihe. Banayisiga nyine bavuga bati ni iya Rucakana, abandi bati si iye, bahita bayitambutsa. Nari nkiriyo? Narayumvishije, wari ukiri i Kigali. Ntabwo nari nkiri kuri Sarusi. Noneho rero kugira ngo niba iyo Ntwari yo birashoboka ko wayicuranga yose. Ubundi ndacuranga gakeya, kuko mfite inanga nshaka gucuranga. Indi nanga ushaka gucuranga, ngaho ushurikaho rero ako gakeya. Kugira ngo mbese kugira ngo nyishyire, ni ukugira ngo bumve ko iyo Ntwari ari iyanjye nyine. Mwene Intwari yarasinkurikirane mu rutare rwa Nkuri, maze yigisha abaraje kuzibukira imyambi we yewe. Maze tutaramo gusesa hamwe no guserukana menye njya kubera musengo iriya nzayitura imandwa za mama Nyiragatebo nzirw'inkuru. Ingo yaramuri imaze kumuja barerwe mwene Ntwari ati: "Yemwe, yemwe, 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 mwa bagabo mumenye nkungo imbene rwari igikindu, mumenye twari inkungu ngo nyuma rwa Umusonga, ejo abarashi batabimenya bakazabagirira nabi we yemwe." Yamaze kurivuga bajanirwe mwene Ntwari, abagabo usesa hamwe no guseruka bamenye si uko ngo bamaze baranga baramutunenga. Ingo iramurya imaze kumurya, bajanirwe mwene Ntwari ngo atangiye gutaka, aratakamba cyane ati: "Nabura akana kari amanyama kandi kari amaguru ngo kagende kambure mubyara wanjye witwa Ruzigama, ni urwa rubara n'umwana w'umuzigama nirundagara mu ngando bya Ruzabizamire, ingamba zimaze kwakira imyambi." Ati: "Nabura akana kari amanyama kandi kari amaguru ngo kagende kambure inyanya rugogesha mu mayi yahumbe mu kirondo cya nyirabukwe w'umutuye umwana ntacyo byatwaye." Ati: "Nabura akana kari amanyama kandi kari amaguru ngo kagende kambure urusengo rw'imfizi rutarasiga mu mwana za Mbogo n'Abatsinda." Yarabita icumu rya Nyirabuhirene mu gihumbi mpaka itakara muri mbege nkuru zitamwanye na Kavumbi nyina bivuriwe yemwe. Ati: "Nabura akana kari amanyama kandi kari amaguru ngo kagere kwambwire nemeye utembye nyina yamubwiye." Ati: "Yafashwe baryanirwe ba Ntwari, bamubohe mu buseso hamwe no guserukana amanye, maze bakazana ibihuga byanjye nkikowe yemwe." Ubonye buseso hamwe no guserukana mpenge barishimye cyane, bagira ngo ni ibihuga byenda arimo kubatumirira, none bamenya yuko ari ibihuga by'imyambi byuzuye umutani we Nyakiyawo. Mwene nyina nemera abayaryumvisha ari inkovu zarahura arahutera. Aragenda abwira bica rugogesha mu mahina, abwira Rusengo rw'imfizi rutarasiga isiga mu mana za kumbogora abatsinda. Ati yafashwe baryanirwe bantwari bamubohe mu buseso hamwe n'ubuserukana mpenyi. Ati maze yavuze mama we, ngo nimuzane ibihuga bye yikure we. Rutarasiga mu mana za kumbogora abatsinda. Nibabwiye nemeye, ati mbe nemeye we. Genda ubwire nyababisha kugongesha mu mahina, ubwire mugogo utarengwa ndamuzi wamushyira mu cyambu ntawabarenga. Gusa Rucakanama hano harumbajije ati Rucakanama avuka hehe, akagari n'umudugudu w'umurenge, bati kugira ngo tuzajye kumusura tumukureho byinshi. Umudugudu wanjye ni umudugudu ntuyemo, ni umudugudu wa Muhengeri. Muhengeri, akagari ka Mutandi, umurenge ni wa Mutete, akarere ni aka Gicumbi, intara y'Amajyaruguru. Nitwa Rucakanama Edouard. Edouard we. None se Edouard Rucakanama, buriya ujya gucuranga byaje bite? Inganzo yawe yaje ite? Cyangwa se iyo ucuranga, iyo ugiye guhimba wumva inganzo yawe itoboka ite? Buriya hari abantu, hari ukuntu umuntu avuga ati njye iyo ndi mu rusaku burya numva inganzo ishobora kuza, cyangwa se ati iyo ndi jyenyine, cyangwa se ndeba ibintu nkumva inganzo iraje. Weho byaje bite? Icyambere gucuranga, papa yaracurangaga, yari umucuranzi. Ni akarage rero. Yataramaga kwa Rwigemera. Ubwo rero njye n'umwana araza inanga yishyize hasi nkayikinisha, naza akantonganya ati unyiraniriza inanga. Ubwo yaje kunkubita nkigirayo, ariko nabona atari nkongera nkayiba, nkangomera kuyikinisha mbese kugeza ubu. Naje kubikunda numva binjemo, aho menye ubwenge rigurira yanjye. Arira numvaga baje kuyifuya 94, urabona isi yanjye n'amajwi wumva ntabwo ari yayindi ari isanga. Birumvikana ko bifite itandukaniro. None Rucakanama rero, abahanzi burya hari ukuntu nabo bemerana. Nkawe umukirigitananga cyangwa se umuntu utuka inanga, niko nirwo rurimi numvise mukoresha, umutukananga wemera muri iki gihugu ninde? Ku buryo uvuga uti umva nzi kuyituka ariko runaka arahebura. Mu bariho cyangwa se mu batariho? Mu bariho n'abatariho ntacyo uvuga. Mubwire rwose nubwo ducuranga bwose, umuntu nemera nanjye nemera, nkumva acuranga bikanjyamo neza, ni Sebatunzi. Sebatunzi rwose ndamwemera cyane. Na Mushabizi yarabibwiye ngo aramwemera bikomeye. Nawe ndamwemera, ariko Sebatunzi abo wa mbere. Uriya niwe mukurambere mu bacuranzi b'u Rwanda. Icyo mukundira nuko acuranga inanga zifite akamaro, zitagira ziserereza, ugasanga acuranga ibintu mbese by'amateka y'u Rwanda. Nk'ubu cyane cyane tumwemera kuri nanga acurangiza yitwa Rukara. Rukara. Iyo tubwira bya Rukara, dusanga Rukara ariwe munyarwanda wa mbere wanze abakoloni. Banganye n'abakoloni. Agasuzuguro. Buriya rwose nicyo tumukunda Sebatunzi. Niyo mpamvu rero uramwemera cyane, buriya inanga za Sebatunzi ntabwo ndazemera, ndetse ahubwo ngusabye ko ndagusabye nugira hari uzazinyohereze inanga nisabira kwanjye n'abavandimwe banjye, inanga yitwa Nyakwezi. Nyakwezi. Nawe urisabiye rero. Noneho mu bakiriho, mu bakiriho bacuranga ubu ngubu ntabwo negeranye nabo mbona. Niba bariho bandi njya numva bacuranga kuri radiyo simbizi, nk'ubu cyane Rujindi ibyo yacuranze ndamukunze nawe, nkabona Kibuso Tomasi bacuranga neza, nawe agira injyana nziza. Umura mwana Sofia, yego, Nzayisenga Sofia acuranga neza nawe. Na Mushabizi kubamaze ndabakunda cyane. Buri mucuranzi ndabakunda, iyo nuko ntabazi icyamwa ngo muhure n'abahungu, cyangwa ngo muzaduhuze. Muzahura n'urugamba. Muzaduhuze tubona n'imbona nkubone. Ni urugamba twatangiye kandi rwose muzarukomeze.